ndasimwiriwe neza ndabashuhuje cyane abakunzi banjye badukurikira umunsi ku wundi nje imbere yanyu nishimye ku rundi ruhande ariko ku rundi ruhande mbabaye ndishimye uyu munsi nduba nishimye hari ikintu cyanshimishije cyiza nshatse kubasangiza kugira ngo basi abakunzi banjye bishimane nanjye ndashima kandi ngashima imana ko uyu munsi James yampamagaye twavuganye yari nimero ntazi kuko njye nababwiye ko iyo yananiye pe ariko namuhamagaye uyu munsi yampamagaye sorry turavugana ariko ikintu cyanangaje nyine ntabwo ashaka kumvugisha mu by'ukuri yicakiraga abana kuko yampamagaye yambaza abana bameze bate abana banjye bameze bate ngaho bameze neza harambwira mama ndahere tukavugana ndabamuha baravugana yaramukumbuye ariko guys ndumva nishimye ku rundi ruhande ntabwo mbabaye cyane nk'uko basi byari bimeze ndumva umutima wanjye wabashije gutuza ndumva icyizere cyatangiye kugaruka cy'ubuzima kumva ko wenda azagaruka kuko hari benshi bajya bamuhamagara bakamuhumuriza bakambwira byabayeho nanjye aragaruka byabayeho nanjye aragaruka byabayeho bigenda gutya na gutya ariko ndashima ko nanjye basi nabonye ko nubwo yagiye ariko akizirikana abana nubwo yagiye ariko agikunda abana be nubwo yagiye basi agitekereza kuba yabafasha nagerageje kumuvugisha rero akanya gatoya yamare tuvugana numva icyo ashaka ari ukuvuga ku bana be ari uko abavugisha ngerageje kugira ngo mubaze basi by'umwana wacu mubaze se wagiye ute wagiye gukora iki kuri iki wagiye ntabwo yigeze nsubiza yahise amuha aragenda nyine numva birandenze ariko nanone numva ndishimye numva nishimiye ko basi yamvugishije numva nishimiye ko wongera kumvishwa ni ukuri ndabishimiye imana ndavuze basi nkore iki kiganiro nawe ahari basi yumve ko nishimye yumve ko nishimiye uyu munsi nishimiye uyu munsi yumve ko basi nageze icyizere cyo kazagaruka ndabishima mana ni ukuri imana ishimye ku bw'ibyo ku bakunzi banjye basi muraza kwishimana nanjye muraza kunezerwa nanjye ku bandi bantu batari abakunzi banjye ngenda numva benshi muri komenti bavuga iziri negatifu izindi ziri positifu ariko ngewe ubwanjye nta kintu zimuhaye kuba wakandika komenti yawe n'uburenganzira bwawe nta kibazo kuko ngewe ubwanjye mba numva mbohoka tu ndabohoka iyo mvuze ndabohoka kuba nababara nkabigumana mu mutima wanjye mbifungiye mu mutima bimaramo iminsi myinshi kandi bishobora kutazamvamo ni naho ni nabyo biviramo kubika inzika ndamutse nkurakariye simubwire simvuge mbike inzika si ukuvuga ko ari ubwana bubi cyangwa iki ndatuje ku bantu banzi ariko nanone njya ngiramo amahane gake ku bantu banzi iyo mbabaye iyo umuntu amwumvikiye nshobora kurakara nkavuga nabi ariko ntabwo ari ubugome hari videwo nakoze ya noheri abantu benshi baravuga ngo narakaye nyine bashyiraho komenti mbi ngo kuki nasubizanyije nawe gahise nababwiye ngo ikintu cyatumye ngiye nkurira videwo ni uko nari nzi ukuri kose rero mana we ntabwo ndi umugome ntabwo ndishinze ku bantu banzi ukuntu nteye bitandukanye cyane yenda n'ukuntu nagaragaye kuri ya videwo kuko nshobora kuvuga nabi hakomeje ntibagishiraho kandi iyo mvuze ndababarira niyo utansaba imbabazi ariko basi nkaba openi nkabohoka nkaba nakubwira nabi mu gihe ndakaye cyangwa nkagira iki birashira umutima wawe uhita uba neza nkumva ndatuje rero gahise ndashimira imana kubw'umuryango wagiye muzima imana ikomeje kudufasha muri byose ntabwo umwana wawe urwaye
nta kibazo na kimwe dufite. Umva mwana we, abakunzi banjye banezerwe kuko ndatuje. Abampamagaye benshi ndavugira ati muhumure, muhumure ndakomeye, muhumure uri wanyu irakomeye, muhumure ndakomeye. Kuko benshi barampamagara bakambwira ati ufite depression, ariko sinumva ko iyo depression sinumva ko nyifite niyo iyo mumbona nkayifite, ahubwo nyine ni ukugerageza gerageza kubyikuramo, nkagerageza no kubyirengagiza. Ariko abantu bavuga ngo mfite depression rwose mba numva wapi mana we. Abantu badutega iminsi, abagore bato, abagore bato, ariko mana guys, abantu mudutega iminsi my friend, abantu bantega iminsi bakavuga bakavuga bakongera bakavuga ngo abagore ngo ni ukwishyira mu karubanda nsanzwe nkari hari kujya nta kintu bintwaye, nta kintu ntago bimbabaje kuba bamvuga kuko ndi kuri social media n'ubundi nsanzwe nkina filime, nsanzwe nkina nkora amapranka, nsanzwe nkora buri kimwe. Rero urumva kuba wahagara hari kwavuga ukurikirize mvuga uri kuryubaka icyo nzi cyo uramvuga ku neza no ku nabi. Ariko reka mbabwire, ngiye kuba naravuze iriya story si uko nari nkeneye yenda ngo abantu bangirire impuhwe cyane, sibyo. Nabivuze kugira ngo mbuhoke, bivuga ko ubuzima bwanjye busanzwe buri hanze mbishyira hanze nabyo. Ntabwo umuntu ari impuhwe yenda nashakaga, nta bundi bufasha nashakaga. Ndatekereza na Gerard yarambajije ati niki wumva wakwifuza, ndavuga ati nta kindi, icyo arifuza ni ukunga wanjye agaruka, nta kindi pe. Yaba nkeneye ubufasha bw'abantu nakabaye narashyizeho nimero yo kumfashirizaho, yaba nkeneye ubufasha bw'abantu buri muntu wese umpamagaye nakamubwiye ati nyoheza amafaranga, umva watanga urugero yenda ahari nk'uwo nabibwiye ya yaba yabyandika nko muri comment. Ntabwo nigeze mbikora. Icyo nifuzaga ni ukubohoka mutima wanjye, icyo nifuzaga ni guturika tu nkavuga basi bikarangira. Hari n'abantu benshi batera amacomment ngo ntabwo ngashobora kutazagaruka kubera ngo ko namushyize hanze nkabivuga muri social media, ntabwo icyo ngicyo ari cyo cyamubuza kugaruka. Niba rugaruka azagaruka, kuko kuvugwa ndatekereza yaremeye kujya hanze kuri social media ari uko abimbizi ko kuri izi mbuga nkoranyambaga hari amagambo menshi. Gusa ikintu nabashije kumenya ni uko izi mbuga nkoranyambaga nk'abantu mwe bazireba ukuri kuriho ni guke, ni guke kuruta ibinyoma. N'ukuri kurimo ntabwo ari ukuri kuzuye, ni ukuri ku gice, urumva. Rero kuba ngiye nababwira navuga story, umuntu wese ushaka kujajinga ngo avuge ngo bimeze gutya bihagaze gutya, ajye yihangana afate nimero telefone ahamagare nimero yanjye iri kuri cano, ahamagare umwitabe ambaze ukuri umubwire. N'undi ugerageza kuvuga, n'undi uzagerageza kujajinga azanyandikire kuri WhatsApp, udashoboye guhamagara azanyandikire. Ariko guys, mumenye ukuri guturutse kuri nyirako. Ntago umuntu wese umwari ku bitari ati njye ndi mukuru we buryo, undi akakubitari ati njye yarababwire ni warwangishe ngo njye ngo narahamagaye we yesu umwami umwajye muvugisha kuri we ngo yarampamagaye ngo anambwira ngo nkwikira ngo uvuge ako mana we mani bro ntago nkuzi, ntago nkuzi cyangwa se uyu munsi nakumenye, nta nubwo nari nkuzi, sibyo. Abantu batekereza ko gacano kacu ngo kari gato, ariko ndatekereza ubuto bwako butari bukabije ku buryo bwadutera kuretinga ikintu nk'iki. Ntabwo ubwo ari bukabije, ikibi ni uko naba ntaraba monetize cyangwa wenda naba ntakora ngo mpembwe. Ariko mu gihe nkora ntabwo ndumva kuba na boosting ukwezi kumwe atari ibintu byatanje byatuma njya gukora ikintu kirekire nk'iki. Gusa nyine ni byiza kuko namwe mwabonye icyo kuvugaho, sibyo.
babonye icyo kubugahungabanya ugahubanye content mwabonye ibintu biri bubinjirize tu nta kibazo rero muvuge ariko basi mugabanye gutukana mugabanye kuvuga amagambo mabi abantu babivuga baba babifetse akomani bro urabifeka kandi aribyo birimo kwinji ndetse urifata none iyi video reka nikore none isekera kuko ndumva kuba narakara cyangwa nkongera nkavuga nabi nta kintu byambarira sibyo hano hari ukuntu mbabivuga hafitse ngo gaca no kabo ngo karaho bro iyawe imeze ite ko mbona itandusha na fiyuze sibyo noneho nyine ugasanga arashaka kwerekana ko ibintu bikoze kugira ngo boosting to ariko nawe ugeze yenda njyewe nabikoze yenda biri nta mpira nawe ni ibintu uzabikora aho kugira ngo umugire ishyari umvuge nabi ntakuzi mbeshyire ngo uranze oya mana yanjye reka mbubwire rero abantu mwese muri danike content zitandukanye abantu benshi bari buvuga ibintu byinshi bitandukanye abantu benshi natekereza ukuri wagusanga kuri icana niko kuri kwanjye kuko ninjye wavuze bwa mbere sibyo rero kuba wahagarara hari ugahakana ugahagarara ugahakana ati mvuye iwabo ati njye ndi inshuti yaha ati njye ndabazi kuva mu mufuko yabo nta nakubonaho mu isura yawe na rimwe mwihangane mva abantu benshi abakunzi banjye bari gukunda kumusaba iki kumbwira ngo ibiganiro ngo mbe mbiretse ngo byo kuvuga ngo kumenya nk'ibi ntago nabireka kuko niko kazi turimo niko kazi dukora mudufashije mwajya munabireba bikarangira kuko niko kazi sibyo rero ntago ndi burekere kuvuga noneho ngo kurekera ngo kuvuga ngo ku bantu ngo bari kuvuga ngo nabi ntabwo ndi bukomeze kubavugaho cyane ngo mbateho umwanya ariko reka mvuge ko nibyo biri butume nisanzura nkabohoka reka mvuge ko nibyo biri butume nyine igikomere reka nivugire mubitege amatwi kuko yenda mu nkunda kandi abakunzi banjye mukomeze mu nkunda ntimuzanyange kubera ko bavuze ntimuzanyange kubera ko yenda nakoze ikosa ntawe udakosa sibyo comments zanyu ndazireba ariko ntawe udakosa nimudukunde mudushyigikire harimo benshi bampagazeho mu byago bampagararaho na n'ubu bakimpamagara ababyeyi benshi b'abantu beza mana mwarakoze abapapa benshi b'abantu beza atari no kuvuga ngo wenda ngo ni babandi ndavugaga batagenzwa na kamwe benshi bakamuhamagara ngo irasenga turagusenga azagaruka hari abapasiteri benshi bamuhamagaye azagaruka mwana we much respect narabikunze namaze kubona ko mfite inshuti nubwo nyibwanjye nkora iki twakoraga nka pranka tukayisheringa cyangwa tugakora nk'ikiganiro tukagisheringa tukumva ko nyine duhaye abantu b'inshuti zacu ariko buryo ubona agaciro k'inshuti yawe iyo hageze nk'umuntu ufata amayinite ye agafata umwanya we agatekereza kuvuga ati reka mpamagare oliva mu by'ukuri ni ikintu kirenze kuri njye ni ikintu gikomeye kuri njye ndabyumva kandi nkanabyishimira mana yanjye hari abantu benshi bampamagara ngo birandenze bamwe bakamumagaza nimero zabo zisanzwe bari hanze bakamumagara mu gihe mu bihe bibi kugira ngo banyumve umutima ngo biranejeje ngo ndishimye benshi barampamagara ngo ndabikunze hari n'abamamagara nakumva nyine bambwiye amagambo yo kumvisha nkavuga ati mwana mwe muri inshuti nziza bamwe gasevinga nimero yabo abandi bakamuhamagara umunsi bakamuhamuriza bakagenda mwarakoze mwana nta kintu mbashinja mwambaye hafi bishoboka tuzakomeza tubane kuko iminsi izajya igenda ishira nzakomeza mbagezeho buri kimwe cyose kizagenda kiba gihinduka gusa uyu munsi ndishimye niyo nkuru nziza nari mbazaniye yo kubabwira ko jenoside yampamagaye uyu munsi aramvugisha numva ndanezerewe ndishimye numva abana bajye baranezerewe dadi mana ndishimye mana yanjye ni ukuri ndabashimira cyane pe mwese mwambaye hafi rero mana yanjye uko bizajya bishoboka nzajya nkora ikiganiro mbagezeho buri kimwe
mbabwire buri kimwe muzakomeze mubane nanjye sindatangira kuzana abantu benshi yenda batanga ubuhamya bw'ibi bintu byagiye bibaho kuko hari benshi bagiye bansaba ibiganiro bashaka kuza kubaganiriza kuri ubu buhamya sinzi ko mwabikunda yenda umuntu uri buze kumva ikiganiro akagera hano baze kumbwira muri comment niba babikunda ko abantu baza bakabaha ubuhamya bakagenda babafasha bakababwira amadepresiyo bajya bagira n'ukuntu bagiye bayikuramo bakababwira buri kimwe hari benshi bambwira tujye gusenga mwarakoze abapasiteri bacu mwaduhamagaye kenshi mwarakoze reka mbashimire mbabwire ngo mwarakoze kandi mukomeze mutube hafi mukomeze mube hafi mukomeze mumvugishe uko bishoboka mufashe uko bishoboka musa n'umutima wanjye mu by'ukuri hari abanyamakuru benshi bampamagara bakambaza inkuru nziza uko imeze bakayivugaho biranshimisha na gake kimwe nko kuba bankomeretsa ngo bajye kuvuga ibintu bidashimishije mboneraho kugira inama abanyamakuru batsi mwihangane social media tuyikoreshe mu kuri tuyikoreshe neza kugira ngo itazakomeretsa benshi amagambo mbwira si ibyo ko yenda ngewe mfite umutima ukomeye ushobora kuyabwira undi muntu uwo ari we wese wabibwira umuntu ukabona yihuye ahantu ujya kumva ukumva umuntu ngo yakiye ngasimbuka muri etaje n'ubu si icyatumye yihura kandi mu by'ukuri shamana yanjye amagambo mvuga hari igihe ushobora kuyabwira umuntu udafite umutima ukomeye akaba yanakiyahura ariko reka nkomere ubwire ngo ndakomeye namwe nizere ko mukomeranye nanjye mukomeza kumfasha munsi ndumva nameze neza mani ku bantu babonye iki kiganiro ndi kugikora nta mbaraga afite nyinshi ndumva umunsi ko ndya birashoboka ko ari amaso ariko reka mubwira ngo bayi reka njye kwiyitaho nite ku babebe nkomeze ubuzima bwanjye urakoze.